Byinshi cyane niko kari agasaza ngo ni rubundi kaba karimo kari kubinyiba, ariko nzagaha nyine nta kibazo, ariko karangiye. Hariya hepfo hari igitoki kigize. Twageze tukareba se nimba cyaba gikizira. Guhera kwa dore na kiriya, dore. Kiriya cyo nahita kijyana. Icyo. Kiriya nahita kijyana. Ani kike. Cyagiye. Cyane si cyagiye. Iki ngiki. Ndondabera ibitoki byanjye. Mbikora gute? Abantu bashaka mbikora gute rwose, mana? Uramenye ako kantu ni kabi. Reba de yitwa nde umwe. Nta kindi wanyereka basi icyo nakora. Uri kurindagira, dore ibitoki byanjye bimaze uri kureba, reba ngenge. Yesu we! Ngiye ako kabureka, ngiye kwa mudugudu byarangirira ibitoki byanjye wese ubibonye. Ntabwo ariko nawe Rubori n'amatungo yarayamaze, utugurube, uduhene. Rubori rwose sinzi uko byagiye. Muraho rwose. Ewe. Amahoro sha. Umva mudugudu, bye rero ngo njyewe ibintu biranyobeye. Ese byagenze ute, byagenze? Ejo si wari uhari? Nari mbari. Kagasaza kakunyibira ibitoki wese. Yesu we! Nari mbari da. Ariko undebere. Nari mbari. Undebere jojo yakijyanye. Kari agasaza kari kukwiba. Yakijyanye. Nose yakijyanye. Mudugudu we yakijyanye. Nose ndakubwira. Ni rubori wamaze amatungo wagiye. Kagasaza. Imve ngiye kumureba ushyira amafaranga y'umuryango kugera rero. Umuryango ntabwo arayatanga. Jewe agiye kukugurisha. Jewe. Jewe bikaye umuryango urayatanga. Tugere neyo urebe, urebe, urebe. Akijyanye cyangwa naye ngo ngiye kugura amatoki. Hariya ni umuneke. Yewe data we, uri kuvuza ubuhuha. Cyari giteye aha ngaha. Ariko ngiye kukigura se. Ndebere, ndebere. Cyari giteye aha ngaha. Rwose nawe undebere. Rubora yarananiranye. Biriya ni bya bitoki byawe. Amatungo yose yara uduhene, utuguru. Yesu we! Ucikama. Ko biba byagoranye. Dore neza. Biba byagoranye. Wadanuriyora. Leta danuriye ari. Ni musaza. Uragarutse? Wewe twagiye. None. Yose yagiye. Ubwo muramuhanga. Yaza ngo Usariye. Yajyanye igitoki mu gitondo kiyaho. Kimeze gute? Cyawe rero urukunde. Wowe si warakiguze? Wowe uri kubyumva se? Ibintu bibaho. N'ibitoki nanjye kumufite ibitoki mwese. Amakoma. Ngiye kugura n'ibitoki mwabuzanye hano. Amafaranga mwa. Ngiye kugura ibitoki nicyo uyu mugabo mbe kukigura. Rubori arabuze. Zana amafaranga. Rubori arabuze, ngiye kureba ikayi. Oya, ngiye ngorora ingege. Wandikire turabijyamo nimugoroba. Ni ngombwa kugikora. Mugoroba akaba siko bimeze mwaba. Bikore. Nta kibazo tugiriye. Mumanze tumwandike. Nawe. Bigaragare ko n'ibi ngibi watsinze. Tuno dutoki ntabwo yaturanguye paka. Yaturanguye se agira amafaranga. Aka gatoki karani ndi kugakeka. Umva borogo sakuza ninjye muyobozi uri hano. Bandikire kwandikire da uyu mugabo yigize inyemane. Abicaye mwicara. Amatungo magufi, utugurube, uduhene. Mudogodo. Uzi ko ni ngo asigaye aziba. Si nta n'icyo baraduhara. Wakwandikira umuntu ndacupa ubundi. Aragira ikibazo. Zana 2000. Cyangwa bwa niko yava mu bitoki byanjye. Ako kari akantu kigize akajuru ukuntu. Zana 2000. Zana 2000. None Jewe Ko mutari kuvuga bino bitoki muragura. Akitonde barababara kandi nabyo ngo mwabyita. Tumaze kumumenya arananiranye. Zana icupa. Ariyeri isiko Ariyeri. Yabyutse mu gitondo kare. Zana icupa. Icyo gitoki uzi neza ndu yagikuye? Yagikuye mu rutoki. Iwande. Umbwira ugiye kugenda. Zana amafaranga 2000. Ngeti yawe dore ngiyi. Nimugoroba turabijyamo ukabona kwabyeyi. Bijyanye n'iby'amacupa se ndakunda umurapfu ugendera. Izi nizo zanditse. Erega buriya amakayi garabuze. Nako nari njigaje. Icyangombwa wowe nuko urubanza rwawe. Ako niko nari njigaje. Urabe nasi mudugudu. Afite ibyana bimeze nka sereri. Ndimugwane. Bwana rero nacyo. Ndimugwane. Muze tugende. Muze tugende ndimugwane. Twebwe turashaka se. Turashaka se. Umva sha. Umva sha ndugwane sha. Turashaka se. Ushaka kunyishyura sha. Kunyura mbega kaburi.